500, wowe ufite 900, wumve ngo wanyicara bikunde, wanyicara bikunde. Ntanakuru bwana agashishi kabaruma, nta n'izindi mpamvu. Agashishi kabona yuko ugakandagiye kahita kabura. Rero umuntu wirukanse, Wadusekeje hano. Umuntu wirukanse si Liliyoza gusa. Eva niwe yazamuye Gatema. Arangije kuzamura Gatema, intambara iramunanira, nawe ahita yiruka kandi ariwe yazamuye Gatema. Intambara Eva niwe wayitangiye, uhita wiruka, wajyagahe? Mbabarira, hari ibintu bikunanira kwakira. Rega Eva yirukanse abonye yuko uriya mumama adashoboye. Umva, ndakureba nakwibwiye. Queen, shyiramo request. Queen Vanessa, ntumbare kuzamura. Ndarindiriye Gatema avuge nyine, nasoza njye ndashaka kumuvugisha. Njye rega buriya nta kibazo. Wowe uri mu bice ubundi cyane, ubundi ufite iyihe ndwara kirwa? Uba yanze yirukanse atwereka ko ari Wasinziriye ubundi. icyamamare, atacira inka n'abantu nka Gatema. Sinzira waroba. Rero njyewe nta kibazo mfite wadayi, nuko ariwe unsanga buriya hantu rega kwandika nuka ngo ibiki ngo ibiki, buriya ariyo. Niwanyihakanye kana gatoya, niwanyihakanye, niwanyihakanye. Nanjye ndiwe nakwihakana none. Erega impamvu yose yakwihakanye ni ukuri kuvugira Liliyoza, kandi abantu bose hano bababaye kubera ku buryo nyihakana. Nose ko wamuvugiye kandi abantu twararakaye, twararakaye. Njyewe buriya nanabuze nuko nkurumwe nakwitendekaho ku matwi. Ni gutya agashishi nkakwinjira gutya mu matwi. Kana gatoya, niwanyihakanye. Ukamuzonga, wamuzonga. Gate, ndarakaye, reka kunsetsa. Oya, ariko nta nubwo tugomba no kubirakariramo cyane, Emwe. Gate, mubabarira basi. Ariko kandi ibyo ngibyo biraza kuba ubabarire, yirukanse. Ndaza asaba Yirukanse. imbabazi, bamubabarire. Bakiri biganiro kunyobotsa hano. Wamuhamagaye koko. Ariko Liliyoza ari hano, njye namubonye muri nta nubwo ari muri account ya fake, ari hano, namubonye mu bantu. Ase Liliyoza, wa mugani aho Ariko kugira ngo kaga njyewe katakazakwiruka inyuma, waje ibi bintu tukabirangiza. Nawe kuri kwawe, nawe tugakumva. Aho kugira ngo akasimu kazakwirukanka inyuma kagufate, waje. Nimba yanze ko bakemura ikibazo, ntabimwiruka inyuma, natwe tuzamujya inyuma pe. Ariko nanone njyewe umuntu wari Ariko umbangamiye se uyu uri kenshi kuvuga ngo man nuwashye? Man si iki? Eva, rati ivugire.